amashyi menshi rwose hanyuma reka asabe abegereye mugumishe ku munwa wahe iyo foto mubikorere mwuka byaramwe Guru Giza Udashiri Irora
Wagaseke karapfundikiye agiye kugapfundura kuko ageze yarambiye umunsi abwira ababyeyi ngo baze gufata irembo uyaricaye arasenga ariyirize kugira ngo muzasangire umutsima uriya mutsima niwo gaseke keza yaguteguriye kugira ngo muzawusangire ndagira ngo ababishinzwe babegere hanyuma namwe mwegere hanyuma munyuze mu rutamyi dukomeze tugubwe neza bare na bare noneho babegera tugakomeza tugagubwa neza DJ nawe kuri buze kubigenzura bizi hanyuma nusoza urabakarimu begera umutsima Eric yateguye kugira ngo usangire na princesse dukomeze tugubwe neza ngiye gusaba mukanya natanga itangazo reka tubaze turangize kino cyiciro babyeyi ndashimye mukuri babyeyi ndashimye muzahomwa Congratulations and celebration. When I tell everyone that you're in love with me. Yabura, iza twubakire urugo rukomeye.
rw'imigisha imigisha iva ku mana izabe mu rugo rwacu kandi izadushoboze no kugera mu ijuru dufite abana barawuzi n'uwabo ariko dufite inyana turayihaye inzuri z'uyu munsi ziba mu buryo butandukanye bumva bafite urwuri bazaze tuyibahe bumva nabwo bakeneye urwuri rwa beneri bazatubwire tuyivunje mu rwuri rwa beneri tuyibahe murakoze imana ibahe umugisha babyeyi barakoze cyane umwanya ni uwanyu hanyuma ababyeyi murahagarara umwe haruguru undi hepfo hanyuma babaho ifoto y'urwibutso mutange n'impano mwegere abageni fotografa azajya ambwira ko byarangiye ababyeyi murakoze cyane sinzi bafite icyo bashaka kuvuga nabo muraza kunyemera nyuma y'ababyeyi nta wundi muntu ndi buze guhereza indangururamajwi mwiriwe mwese mwiriwe mubyeyi nk'uko bababwiye nitwa Gahaye Yohana Batista nkaba mfite umuryango utari muto ahubwo nuko bose bari muri serivisi ntabwo mbaruzi kandi nimba simpagaruka ndakomeje rero uyu mwana wacu Rugwiza Jean Eric ni umwe mu bana barindwi Imana yaduhaye abahungu batanu n'abakobwa babiri ariko ubu tugize umugisha kuko tubonye undi mukobwa wa gatatu twifuje natwe gutanga impano nk'uko mu miryango y'iwacu bigenda Imana ibahe umugisha ababyeyi hanyuma niba mu ifoto natwe tuje kumushyigikira umugisha agize uyu munsi dufite impano yacu n'abavandimwe be na tante badutumye bari hanze dufite n'impano ya tate uri hanze nawe dutumye zimwe yari neza zo kujya gucuruza ubuzima murakoze cyane nike rero nsese mukuru wacu papa kubwibya nibyo tuzi wenda ukibona ku masitati nsese niwe sista uri kuyafata kugira ngo kurusha abandi ndumva rero ibindi bitazamubera kuko tubazi neza ko ari kuyafata very careful none izabuga kibi murakoze cyane
We
ibyo twubakire urugo rukomeye Imana niringira ryama ninyobora ibyo twubakire urugo rukomeye kuvuga mu rurimi rw'icyongereza kuko igihugu cyanjye n'ababyeyi banjye ndabusesengura umuryango muzima best brother in the garden of love a new chapter start two hearts unit blending their heart together They danced through and they danced on the street, writing their story, a beautiful life, hand in hand, they will never part. With each sunrise, their love will glow through every high and every low, their laughter will echo. Their dreams take a flight, challenge each dawn, and imbalance each night, a bond so deep, a love to show. In the symphony of life, they will their song in the moment come, When the things go long, together they will build their dreams, so crowned with love that timeless and forever stand. In each other they will always belong. With every year their heart will burn a love so true, that one just born in the tops of life, they will win. Their way through the garden down and what's way, their love eternally friend. For today and always, is ever. Let love be the guide in each other for both of them. Arms lay them always confide their wedding. Of this flight, a ton of love, pure and light, together face the tide. Through the season of life, hand in hand they will go. In this heart, a forever glow with laughter and fear, joy and strength and pleasure, the truth of married life, this love will eternally show. Let's take a moment to honor today to my lovely brother, whose kindness light away. A helper so steady, a friend so true, his support and love shone through and through in all our hearts, he hold our praise. To a brother so cherished, both steady, fast and wise, your strength and to a care are a treasured light as you step into this new wondrous world. May your life be blessed and your heart filled with your lovely princess. We celebrate you as we watch you unfold. I love you so much, my love. Hanyuma murajya haruguru babyeyi abandi hepfo murajya haruguru abandi hepfo hanyuma dufata ifoto y'urwibutso Nimutina namagara bandi yo Nukuri mwadukumbuje
nzanye impano zo kubashyigikira mu buzima mutangiye inshuti n'abavandimwe baneshejwe n'iyi ntambwe nziza buteye ababyeyi bazanye impano zo kubashyigikira mu buzima mutangiye Yeah.
byibandaze abandere umukunzi ndabashima imigisha imana itanga ibusureho babyeyi beza mukunzi ntege amatwi nkubwire nituzahura n'ibyiza gusa dutembana mbega ibyishimo byuzuye umutima wanjye nyuma y'isezerano twagiranye rukundo witeka imana ateyeho kashe imana niringira yamara inyobora ize twubakire urugo rukomeye ndasaba imana ngo uzaburwa imigisha iva ku mana izabe mu rugo rwacu kandi uzadushoboze no kugera mu ijuru mbega ibyishimo byuzuye umutima wanjye nyuma y'isezerano twagiranye rukundo witeka imana ateyeho kashe Simeo, Honorine, Jacques, Yago, Bona, Sonia, Mutesi, Deborah, Aline, Céline, Nassé. Nous vous soutenons. Nous vous soutenons. Barrez-vous la visa. Vous vous fournissez le gorouhire.
So mubyukuri bizatubereye umubyeyi yatubereye imfura yabaye mukuru wacu mu gihe twari tumukeneye bamwe bari batoya abandi bari bakuru abandi kugeza uyu munsi twese twarakuze kandi aratwigejeje kubera Rwiza mu byukuri ntabwo twakubwira ibintu byinshi mu magambo makeya urugo ruhire kandi Imana izakubakira arakoze cyane Twubakire urugo rukomeye